Rero reka dutangire bavandimwe, Imana ishimwe yuko iduhaye ubuntu bwo kongera kwiga duteranye muri ubu buryo kugira ngo twigishwe nayo mu ijambo ryayo. So ni mu ijambo ryayo, ni ijambo ryanditse. So ni Imana yaryandikishije kugira ngo muri iki gihe ndetse n'ikindi gihe kizabaho rizabe rikomeza kumenyesha abantu nyine ukuri. Ukuri kuri yo ndetse n'uko ikora n'imirimo itangaje Imana ikora by'umwihariko mu gukiza ikiremwa muntu. Rero nk'uko mubizi benshi mwagiye mubibona kuri afishe basharinze, uyu mugoroba icyo tugiye kwigaho ni topic ivuga ngo nta mugore nta mugabo, no male no female. Topic tugiye kwigaho muri uyu mugoroba yavuga ngo nta mugore nta mugabo, no male and female. Ni ikibazo, ni ikibazo. Reka mbisubiremo: nta mugabo nta mugore, no male and female. So rero icyanditswe turibuze kwigaho, turibuze kwibandaho by'umwihariko ni kiri mu Bagalatiya ibice 3 murongo wa 28, nicyo turibuze kugenda dusobanura kuko ari kimwe mu byanditswe abantu benshi bagoreka cyane bashaka kugaragaza mu by'ukuri yuko nta tandukaniro rihari haba namba hagati y'umugabo n'umugore, ko bose ngo ari kimwe. Ndashaka ko tuza kwiga uyu murongo tukaza kureba ese mu by'ukuri ni iki Pawulo yavugaga, kuko ushobora kuba nawe warahuye n'abantu bavuga ibisa gutya bimeze gutya yuko ari nta mugore ari nta mugabo, cyane cyane muzi ko igihe dusobeyemo ari igihe cy'ubugare cyangwa se cya feminisme ari byo bintu bigezweho cyane. So rero nk'abakristo dukeneye kwiga ibi bintu tukabimenya cyane ku buryo n'abashaka gukoresha ibyanditswe babigoreka kugira ngo bashigikire ingingo zabo z'ubunyabyaha bwabo n'ubwononekare n'ubuhenebere bw'igihe dusohoyemo bavandimwe, kugira ngo tubone uburyo dukomeza guhagarara ku kuri tukakurwanirira ndetse no kugeza aho twakwemera gupfira ukuri. Rero reka nsome uyu murongo hanyuma turaza kugenda twiga byinshi kuri uyu mugoroba. Reka dusome Abagalatiya ibice 3 turasoma umurongo 28. Aravuga ngo none ntihakiriho umuyuda cyangwa umugiriki, ntihakiriho imbata cyangwa uw'umudendezo, ntihakiriho umugabo cyangwa umugore, kuko mwese muri umwe muri Kristo Yesu. Reka dusubiremo Abagalatiya ibice 3 umurongo 28. Aravuga ngo none ntihakiriho umuyuda cyangwa umugiriki, ntihakiriho imbata cyangwa uw'umudendezo, ntihakiriho umugabo cyangwa umugore, kuko mwese muri umwe muri Kristo Yesu. Aho niho haturutse insanganyamatsiko y'uyu munsi turibuze kugenda twigaho. Rero reka tubanze dusenge twinginga umwami kugira ngo abane natwe, kugira ngo ibyo tuza kuvuga byose ntibibe ari ubwenge bwa muntu ahubwo bibe ari ibiyobowe n'ukuri kw'Imana. Ibyo mvuga byose simbivuge ku bwanjye, ndinyize kugira ngo n'ubyumva wese ntabyumve kubwe n'ibitekerezo bye gusa, ahubwo dusabe Mwuka w'Imana kugira ngo ariwe utuyobora twese, tuyoborwe nawe, tube abagengwa nawe, tube controlled nawe, kugira ngo ukuri tubashe kukumva neza. Mana tugushimiye ubuntu bwawe, tugushimiye yuko wabanye natwe aho twiriwe hatandukanye, ukabashimiye yuko muri mugoroba duhurira ahangaha kugira ngo dukomeze twige. Mwami tugushimiye yuko kuri uyu munsi wa kane ukomeza kuduha umugisha wo gukomeza kwiga aya masaha tukumva mu byanditswe byera, twagiye twiga inyigisho zitandukanye, kandi Mana tugushimiye yuko wagiye uzikoresha kugira ngo wigishe itorero ryawe. Mwami turabigushimiye, tugushimiye yuko no muri mugoroba ushimiye yuko twiga ku bijyanye n'umugore n'umugabo. Mwami turinyize kugira ngo kubw'ubuntu bwawe uduhishure uku kuri. Mwami Imana uku kuri gwishuke muri twe, Mwami Imana kugere mu mitima yacu. Mwami tukurebye mu byanditswe byera tukakubona Mwami kugira ngo tubone uko tukumvira. Mwami turinginze kugira ngo uduhe ubuntu bwawe Mwami, niba hari imyumvire dufite ipfuye Mwami turinginze kugira ngo uyirandure muri twebwe. Mwami Imana muri twebwe ushyiremo ibizima, ushyiremo kwibwira kuzima Mwami kugira ngo tubone uko dukora ibikwiriye Mwami Imana, ibikunezeza ibiguhimbaza Mwami Imana, ibituma Mwami Imana dusabana nawe. Mwami turinginze kugira ngo uduhe ubuntu bwawe twese hamwe muri mugoroba, mu izina ry'Umwami Yesu Kristo bisabye, amen.
Bavandimwe, tugeze mu gihe benshi batekereza ko ari igihe cyiza, ari igihe cyiza kubera ko tugeze mu gihe cy'iterambere, kubera yuko igihe cy'iterambere tugezemo ibintu byose byaroroshye, ibintu byaroroshye, ingendo zaroroshye, akazi karoroshye, ibintu byose urareba ukabona abantu babikora mu buryo navuga ko biboroheye. Koko urebye ubona koko hari uburyo nyine koko byoroshye, nyine byaroroshye, ariko inkuru mbi ibabaje cyane bavandimwe, nuko uko ibyo bintu tubona bigenda byoroha, ni nako no gukora ibyaha ariko byagiye byoroha. Gukora ibyaha niko nabyo byagiye byoroha. Nuvuga ngo kwiba byaroroshye, gusambana byaroroshye, kwica byaroroshye, gutandukana kw'abashakanye nabyo byaroroshye, n'ibindi byose ibyaha byagiye byoroha. Reka mbabwize ukuri bavandimwe, mu myaka 100 ishize ntabwo abantu barwanaga no kureba pornography cyangwa se ubusambanyi turebera ku matelefone ndetse na za mudasobwa. Ibyo ntabwo barwanaga nabyo kuko ntibyari bihari. Ariko igihe dusohoyemo kuko ibintu byoroshye, ni ukuvuga ngo ushobora kubikurura ibyabereye muri Amerika, ubusambanyi bwabereye muri Amerika ukabuzana kuri telefone yawe ukabureba cyangwa se no kuri mudasobwa yawe. Ni ukuvuga ngo byaroroshye nyine. No gukora ibyaha byaroroshye. Iterambere icyo kimwe mu bibi ryatuzaniye, imwe mu nkuru mbi ndi kubabwira uyu mugoroba, nuko nkuko tubona hari ibyoroshye, transport yoroshye, nkuko tubona yuko kwandikisha intoki byari bitugoye ukabandika kuri mudasobwa mu gihe gito, ni nako n'ibindi bibi byagiye bizanwa n'iterambere nabyo bikoroha kubikora, bikoroha kubikora. Mu by'ukuri bavandimwe, igihe tugezemo cyangwa se dusohoyemo, isi irushaho kugaragaza uburyo ari mbi. Isi irushaho kugaragaza uburyo ari mbi. So abana b'isi nabo kuko bari iwabo babona ibyo ari byiza. Nuvuga ngo ibyo bibi isi izana babona ari byiza. Nuvuga ngo ibibi babyita ibyiza. Ibyiza bo bakabyita ibibi. So abana b'isi kuko bari iwabo babona ko ari byiza. Ariko abana b'umucyo nta mahoro bafite muri iyi si. Na Yesu nyako yabivuze avuga ngo nta mahoro nazanye muri iyi si. Mu by'isi rwose ibi ngibi tubona muri iyi si dutuyemo, abizera ni abantu bayinihiramo. Ni abantu bayinihiramo, ni abantu b'abashyitsi, ni abasuhuke, ni abantu batari iwabo. Ni muri ubwo buryo rero mu by'iyi si abana b'umucyo badafitemo amahoro. So tugeze igihe aho isi icurika ibintu. Isi icurika ibintu ikabiha umurongo unyuranye n'uwo Imana yabihaye irema. Ndetse na bimwe mu bigo byiyitirira izina ry'Imana, bimwe mu bigo byiyitirira izina ry'Imana nabyo bikayoboka isi, bikagira gutekereza kumwe n'uko isi, bikaba inshuti z'isi, bigahuza umurongo n'isi, bikagira kwemera kumwe n'uko isi, kandi bagakomeza bakita yuko ari abakristo, bagakomeza bakavuga yuko mu by'ukuri ngo ari abemera Yesu nk'umwami n'umukiza. Ariko mu by'ukuri wakwitegereza muri bo ugasanga imyumvire y'isi niba arimo, imikorere y'isi niba arimo, nta tandukaniro n'isi, ku buryo na bya bindi si yemera bibi byo kugomera Imana nabo ubwabo usanga barabyimitse bakabiha intebe. Kimwe rero mu byo isi yacuritse cyangwa se yagoretse ni imyumvire ku mugabo ndetse n'umugore, kugeza naho isi ndetse n'abayiyobotse biyitirira izina ry'Imana, bakoresha ibyanditswe byera bashaka kugoreka mu by'ukuri imyumvire, cyangwa se bashaka kugoreka ukuri Imana yatanze ku mugabo n'umugore. Nuvuga ngo bihimbira indi myumvire yabo itandukanye n'ukuri kw'Imana ku bijyanye n'iki n'umugabo ndetse n'umugore. Ni ukuvuga ngo hari abagore bigize abagabo, hari n'abagabo bigize abagore, hari n'abandi ngo bataramenya niba ari abagabo cyangwa abagore, akaba yicaye ngo ataramenye niba ari umugabo cyangwa umugore.
umwana aravuka bakavuga bati ngo mwemuretse kumwita umuhungu cyangwa umukobwa kuko ngo namara gukura ngo azihitiramo icyo yiyumvamo wenda ashobora kuziyumvamo ko ari umuhungu mwe mukaba muri kumwita umukobwa cyangwa se niba ari umukobwa akaziyumvamo yuko ari umuhungu mwe mukaba muri kumwita umukobwa rero mumureke azakure azihitiramo bityo rero mwirinde kumwita umukobwa mutamukomeretsa cyangwa se mwirinde kumwita umuhungu ngo adakomereka nuko isi dusohoyemo ibivuga bavandimwe ku bantu bajya gusaba akazi murabizi cyane muzagenda mubibona ku bipapuro mwuzuzaho musaba akazi ntabwo igitsina kikiri gabo cyangwa gore ntabwo kikiri male and female muzagenda mubyitegereza maze muzasanga basigaye bashyiraho ngo umugabo cyangwa umugore cyangwa ikindi ngo hari ababa bari no hagati umugabo umugore cyangwa se ngo ikindi ntabwo ngo bikiri umugabo n'umugore gusa ngo ahubwo aho hagati ngo harimo n'ibindi byiciro harimo ngo n'ibindi byiciro ese koko imana yaremye igitsina gabo irema n'igitsina gore irema n'ibindi bishoboka hari izindi options zishoboka zirenze izo ebyiri hari ibindi byiciro bishoboka birenze ibyo bibiri ku buryo nyine abantu bavuga ngo birashoboka ko hari umugore n'umugabo cyangwa se n'ibindi sinzi niba abantu bajya gusaba akazi ibyo bintu mujya mubitekerezaho so bavandimwe ibi bintu biteye ubwoba mu gihe turi kubyiga ndinginze kugira ngo buri wese abyiteho ndinginze kugira ngo ibitekerezo byacu bibe hamwe kugira ngo twumve ibijyanye n'umugabo n'umugore reka bavandimwe ibi bintu tubitekereze nshaka ko ibitekerezo byacu biba hamwe kugira ngo ibintu tubikurure tubirebe rero bavandimwe tuvugishije ukuri mu by'ukuri ibi ngibi ni uburozi bwamaze kwinjira mu bantu ku buryo usanga abantu n'inshingano uko Imana yazitanze batakizemera ahubwo bashaka kuzigoreka niyo mpamvu rero uyu munsi dusanga mu nsengero yitwa insengero byinshi abagore ari abapasitori niyo mpamvu uyu munsi dusanga abagore ari abatware ngo mu ngo zabo niyo mpamvu dusanga hari abagabo gore muri kubyumva reka nkoreshe ijambo ry'icyongereza ryitwa effeminate cyangwa se bivuga animasculine cyangwa se bikavuga womanine nuvuga ngo abo ni abagabo gore n'abagabo benda kuba abagore niba umugabo usanga afite ubwanwa ariko avuga ati nubwo afite ubwanwa ariko ngewe buriya iyo umbwiye ko ndi umugabo ndakomereka uwo ni umugabo gore hari n'abagore gabo feminist n'abagore gabo n'abadashaka kunyurwa yuko ari abagore ahubwo bakavuga bati ngewe rwose iyo umbwiye yuko ndi umugore ndakomeye kuko ngewe niyumvamo yuko ndi umugabo abo ni abagore gabo rero kimwe mu byanditswe aba bantu bafite imyumvire imeze gutya bakoresha bashaka kurengera ubu buhenebere bwabo ni iki ngiki twasomye cyo mu Bagalatiya ibice bitatu umurongo wa 28 iki ni kimwe mu byanditswe bazahita bagwa bwa mbere nubegera ubabwira yuko umugabo ari umugabo cyangwa se nubegera ubabwira yuko inshingano z'umugabo ari izi nubegera ushobora kubereka itandukana hagati y'umugabo n'umugore icyanditswe bazahita bihutira kugwana iki ngiki bazahita bakubwira ngo nta mugore nta mugabo muri Kristo ese ni iki Pawulo yavugaga avuga ngo nta mugore nta mugabo muri Kristo niki Pawulo mu by'ukuri yavugaga avuga ngo nta mugore nta mugabo muri Kristo reka mbabwire imwe mu myumvire abantu barwanya ukuri kw'ijambo ry'Imana baba bafite icya mbere baravuga bati iyi ni imyumvire nyine ijyanye na feminisme cyangwa se y'ubugare baravuga bati Imana yaremye umugore n'umugabo bangana mu buryo bw'uko nta butware yahaye umugabo ku mugore
authority of a man over his wife. Muri kubyumva? Bakavuga ngo nta tandukaniro mu by'ukuri mu bijyanye n'ubutware hagati y'umugabo n'umugore. Ahubwo bakavuga ngo impamvu Imana ngo yabwiye Eva ngo umugabo azagutwara ngo cyari igihano cy'ibyaha ngo bari cy'icyaha nyine bari bakoze. Cyari igihano nyine cy'uko baguye. Ngo rero ku bw'ibyo kuko ngo bacunguwe bari muri Kristo. Ibyo ngibyo rero ngo bibabohora kuri icyo gihano Imana ngo yahaye umugore, bityo rero ubutware bw'umugabo bukaba buvuyeho, umugore n'umugabo bombi bakababaye abatware. Nuko nguko babisobanura. Ese koko ibi ni byo kuri? Iyo bavandimwe turaza kugenda tubireba. Niringiye ko Imana ibuze kuduha ubuntu bwayo tukaza kumva ese koko ibingibi iyi si irwanya Imana ivuga nicyo ibyanditswe byera bivuga. Reka tugaruke ku cyanditswe tugitekerezeho bavandimwe, Abagalatiya ibice bitatu umurongo wa 28. Ese mu by'ukuri Pawulo ni iki yasobanuraga avuga yuko ari nta mugabo nta mugore? No man and female. No man and female. Kubera iki ibingibi tubikeneye kubimenya? Ibingibi dukeneye kubimenya kubera yuko iyo ubwiye umuntu yuko umugabo ari we wahawe izo nshingano zo kuba umushumba, arakubwira ati nta mugore nta mugabo. Iyo ubwiye umuntu yuko umugabo ari umutware w'urugo, arakubwira ati nta mugabo nta mugore. Ni ukuvuga ngo nta mugore nta mugabo yabaye nk'umutaka abantu bitwikiriza kugira ngo babone uko bagoreka uko Imana yaremye n'uko yategetse n'uko dukwiye kumva umugabo ndetse n'umugore n'itandukaniro yashyize hagati yabo. Ni ukuvuga ngo wabaye nk'umutaka abantu bitwikiriza kugira ngo bagoreke ukuri kw'Imana. Rero kugira ngo twumve uyu murongo, ndifuza yuko duhera hejuru ho gato kugira ngo tuze kumva injyana cyangwa se context Pawulo y'icyo yavugaga, kuko dufashe umurongo tukawushyira ku kirwa cyawo, tukawutandukanya n'indi mirongo yawuvugiyemo. Bavandimwe, aho ngaho niho abantu bahera bagoreka uku kuri. Ese bavandimwe, ni iki Pawulo yavugaga? Icya mbere nimuza kureba uru rwandiko rwose Pawulo arwandika, ni uko i Galatiya bari baratewe n'inyigisho z'ibinyoma. Pawulo yababwije ubutumwa bwiza, haza abandi bantu bababwira ibindi bintu. Yababwiye ubutumwa bwiza, ababwira yuko dukizwa n'ubuntu kubwo kwizera Yesu Kristo. Kwizera Kristo ko ari byo rwose bihagije kugira ngo bikize umunyabyaha. Noneho haza abandi nyuma barabwira ati rero ibyo kubabwira ngo kwizera Yesu Kristo ntibihagije, ahubwo mukeneye gukora iby'indi mirimo itegetswe n'amategeko, cyane cyane harimo nko gukebwa kugira ngo agakiza kanyu kabe kuzuye. Uri kubyumva? Kugira ngo agakiza kanyu kabe kuzuye. Rero Pawulo yandikira iri torero, yari ari kubacyaha, yari ari kubahugura, ababwira ibyo bakiriye ko ari uburozi. Niba mbabeshya, musome igice cya gatatu gitangirira, arababwira ngo yemwe Bagalatiya b'abapfapfa mwe ninde wabaroze. Mu yandi magambo, ibyo bakiriye bitari ibyo yababwirije n'uburozi. Ibyo bakiriye bibabwira yuko ubuntu bwa Kristo budahagije kugira ngo bukize umunyabyaha n'uburozi. Ibyo bakiriye bibabwira yuko imirimo yo bo bakora yagira uruhare mu kubahesha agakiza n'uburozi. Abababwiye ibyo ngibyo n'abarozi, nabo ibyo bariye n'uburozi. Muri kubyumva? Rero bavandimwe, bumwe mu burozi turi kwiga uyu mugoroba abantu bo muri iki gihe bakiriye n'uburozi bubabwira yuko abagabo baba abagore, abagore bakaba abagabo, ari nabwo buyobe, ari nabwo burozi nshaka yuko turuka uyu munsi. Ndifuza yuko buri wese duteranye hamwe hano kuri Google Meet aruka ubwo burozi. Tuza gusoza inyigisho, nicyo ndi gusaba, ubwo burozi yaburutse nk'uko Pawulo yashakaga bigaratiye yuko baruka uburozi bari baramaze kwakira. Kuko uburozi nyine nta kintu bukoreye bugeze mu muntu, burica. Uburozi burica, butangira rwose kumunga ubugingo bw'umuntu. Uburozi burica. Rero ndinginga kugira ngo Imana
irutse buri muntu wese uburozi yaba yarakiriye ku bijyanye n'imyumvire akwiye kugera ku mugabo ndetse n'umugore. Yemwe abagalatiya abapfapfa mwe, ninde wabaroze? Mweretse Yesu Kristo nk'ubambwe ku musaraba mu maso yanyu? Ibi nibyo nshaka ko mumbwira. Mbese imirimo itegetswe n'amategeko niyo yabaheshejwe mwuka cyangwa nuko mwumvise mukizera? Ni kubyumva ku murongo wa gatatu arabisubiramo ngo muri abapfapfa muryo. Akomeza abisubiramo ababwira ati se muri abapfapfa muryo ku buryo mwemera kuyoboka inyigisho zirimbuza, inyigisho kirimbuzi ku buryo mwemera mukaziyoboka mukareka uwabahamagare guhabwa ubuntu mukajya ku bundi butumwa, nyamara si ubundi ahubwo ni ikindi, ni ikindi. Muri kubyumva rero ku murongo wa 24 niyo nshaka ko dusimbuka twihute kugira ngo tuze kumva context y'uyu murongo. Pawulo yavuze ngo nta mugore nta mugabo, icyo yabivugiraga, icyo yabivugiraga ni iki? Ku murongo wa 24 aravuga ngo ubwo nibwo buryo amategeko yatubereye umushorera wo kutugeza kuri Kristo. Ari kugaragaza amategeko nk'umushorera wo kutugeza kuri Kristo. Mu yandi magambo ari kutwereka yuko amategeko y'ubwayo ntabwo abasha gukiza umuntu, ahubwo amategeko afite umumaro wo kwereka umuntu uwo ari we, nk'uko yabigaragaje no mu Baroma ibice bitatu akavuga ngo amategeko icyo atumariye ni ukugira ngo ahamye yuko turi abanyabyaha, ahamye yuko imbere y'Imana nta muntu watsindishijwe n'ibyo akora. Amategeko mu yandi magambo ni nk'indorerwamo ishyirwa imbere yacu, indorerwamo ishyizwe imbere yawe, urireba mu ndorerwamo ukabona ukuza. Amategeko rero ni nk'indorerwamo wirebamo ukibona ukuntu uri mubi, ukibona ukuntu uriho imyanda myinshi cyane, ariko y'ubwayo siyo yabasha kugutunganya ngo agukureho iyo myanda, ahubwo hari ikindi kintu ukenera kiza kugukuraho uwo mwanda. Rero nicyo Pawulo ari kubwira abigaratiya ati amategeko yababereye umushorera ubageza kuri Kristo. Kristo rero akaba ari we wenyine ubasha kubakuraho uwo mwanda, ari we wenyine ubasha gukuraho ibyaha, nk'uko Yohana yavuze ngo dore ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Kristo ni we wenyine ukuraho ibyaha, Kristo wenyine niwe ubasha gukuraho ibyaha. Ubwo nibwo buryo ngo amategeko ngo yatubere umushorera wo kutugeza kuri Kristo kugira ngo dutsindishirizwe no kwizera. Kwizera nde? Kwizera Kristo. Mu yandi magambo binyuze mu mategeko nta muntu wabasha kubona gutsindishirizwa, kuko umuntu atabasha kuzuza ibyo amategeko asaba, ahubwo umuntu akomeza kuba ikivume. Ariko Kristo yahindutse ikivume ku bwacu. Urwandiko rwaturegaga uko twagomeye amategeko y'Imana yose ngo arubamba ku musaraba, Kristo arapfa ari kuzira ibyo twebwe twakoze, arahambwa arazuka kugira ngo dutsindishirizwe nawe. Amategeko rero ngo ni umushorera utugeza kuri Kristo kugira ngo dutsindishirizwe no kumwizera, dutsindishirizwe no kwizera. Kimwe mu byo Pawulo yavugaga ni ibijyanye no gutsindishirizwa tubonye ahangaha, nibyo Pawulo yasobanuraga ibijyanye no kwizera tugatsindishirizwa. Reka turebe ku murongo wa 25 ngo ariko kwizera kumaze kuza nitwaba tugitwarwa n'uwo mushorera. Mwese muri abana b'Imana mubiheshejwe no kwizera nde? Kristo. Murabizi muri Yohana aravuga ngo abahamwemeye Kristo bakizera izina rye bahushoze bwo kuba abana b'Imana. Ikindi kintu nshaka ko twumvamo hano ni uko abantu bose atari abana b'Imana, abantu bose atari abana b'Imana, ahubwo abana b'Imana ni abahe? Ni ba bandi bizeye Kristo. Aba bandi bizeye Kristo nibo bana b'Imana. Bivuze ngo umuntu wese utarizera Kristo, utarumva iby'ubutumwa bwiza, ubutumwa bwiza ni ubuvuga ibya Kristo bukavuga ibyo gupfa kwe no guhambwa kwe no kuzuka kwe, umuntu utarabyizera ibyo mu mutima we, uwo nguwo ntabwo ari umwana w'Imana, ahubwo bibiri muhamya yuko ari umwanzi w'Imana. Nuvuga ngo abantu bari mu byiciro bibiri bari mu isi, hari abana b'Imana hari n'abanzi b'Imana, naho nta handi hagati hahari. Niba utari umwana w'Imana uri umwanzi wayo, nta handi hagati hahari. Rero ibyo Pawulo ari kuvugamo hano twabanyeje uravuga ibyo gutsindishirizwa kubwo kwizera Kristo,
kandi aba batsindijwe aba ngabo bizeye Kristo ni nabo bana b'Imana, ni nabo bana b'Imana, kuko ngo mwese mwabatirijwe muri Kristo muba mwambaye Kristo. Uku kubatizwa bavuga hano ntabwo ari ukubatizwa kw'amazi kwa kundi bagenda bakatwinika amazi akaturengera bakatuzamura, ahubwo hano icyo Pawulo ari kugaragaza ni uburyo mu buryo bwa mwuka yari yatugize kuba umwe na Kristo, kuba umwe na Kristo mu rupfu rwe no guhambwa kwe no kuzuka kwe, ni ukuba umwe na Kristo. Tuba umwe na Kristo gusa ni uko dukizwa, nta bundi buryo umuntu aba umwe na Kristo uretse kuba ari uko umuntu yakijijwe. Niyo mpamvu Pawulo ari kuvuga rero ngo kuko mwese ababatijwe muri Kristo, abatijwe muri Kristo muba mwambaye nde, muba mwambaye Kristo. Noneho ntihakiriho, noneho ku murongo wa 28 niho ahita avuga ngo ntihakiriho Umuyuda cyangwa Umugiriki. Murabizi yuko Abayuda, reka tuvuge ko hari uburyo Imana yari yabatoranyije, Abagiriki reka tuvuge ko ari abanyamahanga. Hagati y'abanyamahanga n'Abayuda harimo igikuta gisa nkaho kibatandukanyije. Nimuza no kureba n'uburyo iranzu ya Salomo yari yubatse, ntabwo nyine babashaga navuga ngo kuramiriza Imana hamwe, kuko abanyamahanga babafataga nk'abafite Imana yabo, babitaga nyine abapagani bo mu banyamahanga. Ariko hano Pawulo ikintu ari kugaragaza ngo nta Muyuda nta Mugiriki, ni nko kubereka yuko muri Kristo, muri Kristo Umuyuda Umugiriki bose ari umwe, ni umwe mu buhe buryo. Niba Abayuda tuvuge wenda, reka tuvuge wenda yuko Abayuda wenda ari ibikara n'urugero ntanze, Abagiriki wenda bakaba ari abantu bafite urundi ruhu rutandukanye no kuba birabura n'urugero. Ntabwo ari kuvuga ngo mwese uko muri Kristo muhise muhinduka uruhu rwanyu, ntabwo ngo gifite uruhu rutandukanye, si cyo ari kuvuga, uruhu rwabo ruracyatandukanye. Tuvuge wenda niba Abagiriki ari barebare, Abayuda akaba ari bagufi, ntabwo ari kuvuga ngo ubwo muri Kristo mwese muhise mureshya uko mugaragara muhagaze, si ibyo. Ibyo ari kuvuga ntabwo ari ibyo ngibyo, ntabwo ari ibyo by'umubiri, muve muri ibyo. Ahubwo ibyo ari kuvuga turaza kugenda tubibona, ni bya bindi twabonye n'ubundi hejuru byo gutsindishirizwa, byo kuba abana b'Imana. Ntabwo Abayuda batsindishirizwa bonyine ngo Abagiriki ntibatsindishirijwe mu gihe bizeye Kristo. Nta nubwo Abayuda batsindishirizwa cyane kurusha Abagiriki mu gihe bose bizeye Kristo. Mu yandi magambo, nta tandukaniro ririho mu kuba Imana ibatsindishiriza. Icyo ni kimwe. Ikindi aravuga ngo ntambata ntawe umudendezo, ntiyakiriho imbata cyangwa umudendezo. Ese Pawulo ari kuvuga yuko twese iyo tugeze muri Kristo duhita tuba aba bose, duhita tunganya ubushobozi? Ntabwo ari ibyo ari kuvuga rwose. Dushobora kuba twese turi muri Kristo, bamwe bafite ubushobozi, bamwe bakanakorera n'abandi, nk'uko tubona Filemoni yari afite umugaragu imbata ye yitwa Onesimo, kandi Pawulo akayimwohereza kugira ngo ikomeze imugirire umumaro. Rero Onesimo na Filemoni bombi mu by'ukuri ni umwe muri Kristo. Ariko nanone mu bundi buryo Onesimo na Filemoni baratandukanye, kuko ubushobozi bwabo umwe ni imbata y'undi. Umwe ni umukire, undi ntabwo ari umukire, ariko nanone bafite gutsindishirizwa. Niba bombi barizeye, bivuze yuko bombi batsindishijwe imbere y'Imana, bombi bahagaze ari abera imbere y'Imana mu buryo bumwe. Nicyo Pawulo yavugaga, imbere y'Imana mu buryo bumwe, bose bafite agakiza mu buryo bumwe. Reka mbabwire, Yesu yagiye yigishiriza mu migani akavuga ngo aba mbere bazaba nyuma, aba nyuma bazaba aba mbere. Nababaza ikibazo aho ngaho, aba mbere ni abahe? Nabo, aba nyuma ni abahe? Nabo, ibyo bivuze iki? Bivuze ko bose bari ku
ku murongo umwe. Ibyo bisobanuye iki se? Ni ibiki Yesu yavugaga? Ibyo yavugaga ni iby'ubugingo buhoraho. Icyo yavugaga ni iki? Icyo yavugaga ni uko umuntu wese igihe cyose agereye kuri Kristo ahabwa ubugingo buhoraho kimwe n'undi wese wari usanzwe. Uvuga ngo duhabwa ubugingo buhoraho mu buryo bungana. Waba uri umukire cyangwa umukene, waba uri umwirabura cyangwa umuzungu, waba uri imbata cyangwa umudendezo, waba uri umugiriki cyangwa umuyuda, waba uri umugabo cyangwa umugore, ni ukuvuga ngo iryo tandukaniro ryacu ntabwo riduha privilege cyangwa se reka mvuge ngo amahirwe kuruta abandi. Ntabwo waba uri umukire ngo biguhe amahirwe kuruta abandi mu kubona ubugingo buhoraho. Yesu yavuga ngo bamwe baje mu gitondo abandi bakaza nimugoroba bose akabahemba kimwe. Ibyo mwumva ari ibiki? Ni uko Yesu atanga ubugingo buhoraho mu buryo bungana. Muri kubyumva? Simple ni icyo iyo migani ibisobanura. Rero Pawulo icyo ari kuvuga ni icyo ngicyo. Icyo ari kuvuga hano ni iki? Ari kuvuga ngo iryo tandukaniro ryo kuba umuyuda cyangwa umugiriki, iryo tandukaniro ryo kuba umwimbata cyangwa umudendezo, ibyo ni amahirwe biguha adasanzwe yo gutsindishirizwa, kuko gutsindishirizwa ntibishingiye ku byo ukora. Ni amahirwe biguha adasanzwe yo kuba umwana w'Imana, kuko kuba umwana w'Imana ntabwo ari wowe ubyigira, ntabwo ari wowe ubyiha, si imbaraga zawe, si ubushobozi bwawe, si aho ukomoka, ngo uri umuyuda cyangwa umugiriki, ngo uri umukire cyangwa uw'imbata. Ibyo byose nta na kimwe mu by'ukuri cyabasha kuguhesha gutsindishirizwa cyangwa kuba umwana w'Imana. Muri kubyumva? Pawulo icyo ari kugaragaza ni iki? Ari kugaragaza yuko iryo tandukaniro dufite, muri kubyumva, iryo tandukaniro dufite atari ryo mu by'ukuri riduhesha kuba muri Kristo. Ikindi rero avugamo hano, ntihakiriho umugabo cyangwa umugore, kuko muri umwe muri Kristo. Ni ukuvuga ngo umugabo n'umugore ni umwe muri Kristo. Ni umwe mu buhe buryo rero? Nta mugore nta mugabo muri Kristo biba bishatse kuvuga. Biravuze ngo umugore ahabwa ubugingo, ahabwa gutsindishirizwa nk'uko umugabo nawe ahabwa gutsindishirizwa. Ni ukuri pe. Abagabo ntibatsindishijwe cyane kurusha abagore, n'abagore ntibatsindishijwe cyane kurusha abagabo, kuko tubona yuko icyaha cyakozwe n'umuntu wa mbere cyabashyize mu bubata bose, ku buryo imbaraga zizura umunyabyaha w'umugabo ari nazo zizura umunyabyaha w'umugore. Rero nta tandukaniro riri aho ngaho, nicyo Pawulo ari kuvuga. Uburyo Imana ibaraho ubutungane umunyabyaha w'umugabo, ni nako ibaraho ubutungane umunyabyaha w'umugore, nta tandukaniro riri aho ngaho, kuko bose bahenebererwe n'ibyaha, kuko bose kubwa kavukire yabo barononekaye, nta tandukaniro rihari. Ahubwo ubuntu bw'Imana bwonyine nibwo bubasha kubakura aho ngaho. Ubwo nibwo buryo Pawulo ari kuvuga ko nta tandukaniro rihari ku mugabo n'umugore. Nubwo buryo Pawulo ari kuvugamo nta tandukaniro rihari ku mugabo n'umugore. Ikindi ari kugaragaza nuko ngo muri Kristo bombi ari umwe. Ni umwe muri Kristo bombi gute? Ni ukuvuga ngo bose muri Kristo bafite ubumwe. Bafite ubumwe. Nk'uko tubona, reka mbabwiye mu butatu. Mu butatu tubona Data, Umwana na Mwuka Wera bafitanye ubumwe bw'iteka. Bafitanye ubumwe bw'iteka. Rero ni uko nguko n'abari muri Kristo bakwiye kuba umwe. Nk'uko Kristo yavugaga ngo we na Data ni umwe. Rero aba nabo ndabasabiye kugira ngo ubahe kugira ubumwe. Muri kubyumva? Rero abari muri Kristo bakwiye kugira ubumwe. Ubumwe budashingiye kuvuga ngo okay, ni abagabo n'abagore, oya, kuko bari muri Kristo ni umwe nyine muri ubwo buryo, kuko bari muri Kristo. Ariko nanone nubwo bari umwe muri Kristo baratandukanye mu bundi buryo, batandukanye mu buryo bafite inshingano zitandukanye. Nababwiye ngo Imana imwe mu butatu bwera yahoranye ubumwe iteka ryose. Ariko nubwo ifitanye ubumwe iteka ryose, aba persona batatu bafite inshingano zitandukanye tubona bakora. Baratandukanye. Data ntabwo ari umwana n'umwana, ntabwo ari Data na Data, ntabwo ari Mwuka Wera, Mwuka Wera na nubwo ari umwana.
baratandukanya aba persona batatu. They are three distinct persons, but one God. Ni aba persona batatu batandukanye, ariko ni Imana imwe. Muri kubyumva? Ni Imana imwe. Nizere ko ibyo ngibyo mubyumvishije. Reka dukomeze turaza kugenda twumva ibi ngibi. Nari mbanje kunyura muri iyi mirongo kugira ngo tubanze twumve neza injyana Pawulo yabivugiragamo. Tubonye yuko injyana Pawulo yabivugiragamo yavugaga ibyo gutsindishirizwa n'ibyo kuba abana b'Imana. Aho ngaho mu byo gutsindishirizwa no kuba abana b'Imana niho hatari itandukaniro, kuba waba umugiriki cyangwa ukaba umuyuda, kuba uwimbata cyangwa umudendezo, kuba umugore cyangwa umugabo. Aho ngaho kategori urimo nta mahirwe yandi guha yo kuba waba umwana w'Imana cyangwa gutsindishirizwa. Oya, ahubwo ari kugaragaza ko kategori zose, ibyiciro byose turimo, byose turi umwe muri ubwo buryo. Turi umwe muri ubwo buryo rwose. Turi umwe muri ubwo buryo. Ni uvuga ngo imbere y'Imana rwose turi umwe muri ubwo buryo. Ariko nanone turatandukanye. Ariko nanone turatandukanye. Uyu murongo tumaze gusoma uvuga ngo nta mugabo nta mugore, uyu murongo ntabwo uri kuvuguruza ibindi byanditswe byera bigaragaza ko hariho itandukaniro hagati y'umugabo n'umugore. Umugabo n'umugore ni umwe muri Kristo mu buryo bw'uko ari abacunguwe na Kristo kandi bakwiye guhuza umutima bakagirana ubusabane, bakaba ari abantu bari mu muryango umwe w'abana b'Imana, bakabaho bahuje umutima kandi bafite umwami umwe. Ariko icyo tutavuga, uyu murongo utavuze, uyu murongo ntabwo uri kuvuga yuko nta tandukaniro rihari ku bitsina byombi. Ikindi uyu murongo ntabwo uri kuvuga yuko nta tandukaniro rihari ku nshingano z'umugabo n'umugore. Ikindi uyu murongo ntabwo uri kuvuga yuko umugabo n'umugore bose ari abatware. Ibyo uyu murongo utari kuvuga ni ibyo ngibyo. Reka mbisubiremo. Ibyo umurongo utari kuvuga ni ibi ngibi. Uyu murongo ntabwo uri kuvuga yuko nta ibi bitsina byombi bidatandukanye. Uyu murongo ntabwo uri kuvuga yuko inshingano z'umugabo n'umugore zidatandukanye. Uyu murongo ntabwo uri kuvuga yuko umugabo n'umugore bombi ari abatware. Ibyo ntabwo ari byo uri kuvuga. Mu yandi magambo, uyu murongo ntabwo uri kuvuga rwose yuko iryo tandukaniro ridahari. Ahubwo aho itandukaniro ritari twavuze twasobanuye, ariko hari aho tubona itandukaniro riri, kandi iryo tandukaniro aho riri rikaba ritazahinduka kuzageza umwami Yesu agarutse. Umugabo witwa John MacArthur muri commentary ye niwe uvuga yuko ngo Kristo nubwo mu by'ukuri angana na data, ariko yaciye bugufi akora navuga ngo izo nshingano aca bugufi mu kwambara umubiri. Kristo yaciye bugufi yambara umubiri, turabizi, abaho muri ubu buzima buri kubyumva, atukwa n'abantu, asuzugurwa n'abo yaremye, ndetse yemera no gupfa, ajya munsi y'urupfu by'igihe, yatwaye n'amategeko ndetse ajya no munsi y'urupfu by'igihe gito. Ariko tubona Imana none yaramuzamuye arazuka ndetse asubira mu ijuru iburyo bwa data, muri kubyumva. Ariko Kristo rwose yaciye bugufi. Yaciye bugufi. Nibyo uyu mugabo yavugaga ahangaha. Rero ibyo ngibyo nabyo biri kutwigisha yuko kuba umugore ahabwa guca bugufi cyangwa se kuganduka, mu by'ukuri ndagira ngo tubyumve, bidakuraho yuko ndaza kubivugaho ari uw'agaciro imbere y'Imana, nk'uko n'umugabo nawe
ari uw'agaciro imbere y'Imana, kuko bombi baremwe mu ishusho y'Imana. Alasis Pro nawe muri Reformation Bible Study nawe arabivuga ngo nta tandukaniro twebwe dufite nk'abantu riduha amahirwe mu bijyanye n'agakiza. No human distinctions we avail as advantage in matter of salvation. Nivuga ngo niba uri umugore nta mahirwe biguha mu yandi magambo yo kuvuga ngo kuko uri umugore noneho ubona agakiza kuruta umugabo. Ntabwo ari bya bindi isi ivuga ngo ladies first. Ntabwo ari ibyo. Mu gakiza ntabwo ari ibyo bikora. Ntabwo ari ibyo bikora. Oya. Nta nubwo umugabo nawe afite amahirwe mu by'agakiza bati okay noneho kuko ndi umugabo buriya njye hari amahirwe mfite adasanzwe kuruta abagore mu bijyanye no guhabwa agakiza. Oya, aho ngaho rwose uyu mugabo aravuga ati nta mahirwe ahari. No human distinction avail as advantage mu bijyanye n'agakiza. Noneho akavuga ati Paulo ntabwo muri uyu murongo yavugaga ko nta tandukaniro nta kibazo. Paulo ntabwo avuga muri uyu murongo ko ari nta tandukaniro ku bitsina byombi. Ntabwo mu by'ukuri ari ibyo Paulo yavugaga ko ari nta tandukaniro mu bitsina byombi. Nta tandukaniro. Ahubwo ari kuvuga icyo Paulo yavugaga nuko habaho mu by'ukuri ubumwe na Kristo, ariko yavugaga ko nta tandukaniro mu buryo twese tuba umwe nande na Kristo, mu buryo twese tuba umwe na Kristo. Mu buryo tumwe na Kristo, ndetse ngo no mu buryo dusangira iby'inyungu z'agakiza. Nuvuga ngo uburyo inyungu z'agakiza zituzaho, ntabwo wowe kuko uri umugabo hari uburyo biguha amahirwe yo guhabwa iby'inyungu z'agakiza cyane kuruta umugore. Ntabwo ari aho bishingiye. Ahubwo Imana mu bugabe bwayo iby'inyungu z'agakiza izitanga uko ishaka, ariko mu by'ukuri bidashingiye kuba ngo ni umugabo cyangwa umugore. So rero uyu mugabo agakomeza avuga ko ngo kugeza igihe Kristo azagarukira, uko Imana yaremye, nuvuga ngo umugabo uko yamugize n'umugore uko yamugize igashyiramo iryo tandukaniro, ntabwo bizigera bihinduka. Ndetse n'inshingano Imana yahaye umugabo n'umugore zizakomeza zitandukanye mu itorero ndetse no mu muryango. So mu itorero tubona Imana yarahaye itorero ko riyoborwa n'umugabo. Mu rwandiko rwa mbere rwa Timoteyo ibice 2:11 haravuga ngo abagore bacecekere mu materaniro, baganduke rwose, ntabwo bemererwa kwigisha. Ntabwo yemera yuko umugore yigisha cyangwa ngo ategeke umugabo. Mu rwa mbere rw'Abakorinto ibice 12 bivuga ngo abagore bacecekere mu materaniro ko batemererwa kuvuga. Ntabwo bemererwa kuvuga he mu materaniro. They are not allowed to speak. Ntabwo bemererwa kuvuga. Ahubwo byaha umugabo kwigisha, ndetse n'ubwo bubasha reka tuvuge bwaha umugabo bwo kuba umukuru w'itorero cyangwa se uyobora itorero. Nuvuga ngo muri murongo ibyo Paul ari kuvuga ntabwo ari kuvuga ibya transgenderism. Ntabwo ari transgenderism. Transgenderism ni ubuyobe buba bugaragaza yuko nyine umugabo yaba umugore n'umugore yaba umugabo, ndetse akanagera naho yanahindura bimwe mu bimuranga bigaragara nk'umugore akaba yakuraho amabere kugira ngo abe umugabo, ndetse n'umugabo akaba yateresha yateresha ho ibimeze bityo kugira ngo abe
umugore ntabwo mu by'ukuri ari ibyo Pawulo yavugaga yuko nta mugore nta mugabo arimo avuga ngo umugabo yakwihinduza akaba umugore cyangwa umugore akaba umugabo cyangwa se hari abantu wenda bavuka bakaba bahitamo kuba abagore cyangwa bakaba oya si ibyo Pawulo yavugaga ahubwo ryatandukaniro riracyahari nk'uko Imana yaremye umugore n'umugabo iryo tandukaniro rizakomeza niryo kugeza Kristo agarutse umugabo azakomeza umugabo umugore azakomeza umugore abazabyigira nibo bazababyigize kandi bizaba ari kubw'ubunyabyaha bwabo atari ubwo kuko ariko baremwe murabizi yuko hari ababyitwaza akavuga ngo ariko niko ngewe ngo nisanze ngo niko ngo ngewe naremwe ntago ari ibyo kubw'ubunyabyaha bwawe kubw'akavukira nk'uko umunyabyaha wese uhenebere mu byaha hari uburyo umutima we uba uhengamiye ku cyaha rero umutima wawe ushobora guhengamira ku butinganyi birashoboka ariko kuba buhengamiyeho ntabwo umugayo uri ku mana kuko ari yakuremye gutyo ahubwo ni ubunyabyaha bwawe ukomora ku mukurambere wawe nibwo bwaguhenebereje butuma wiyumvamo yuko uri kuba umugore n'umugore akiyumvamo yuko umugore akiyumvamo ko ari kuba umugabo n'umugabo akiyumvamo yuko ari kuba umugore rero nta rwitwazo ruri aho ngaho wakwitwaza imbere y'Imana Pawulo hano ntabwo ari gukuraho itandukaniro rihari hagati y'umugabo n'umugore nk'uko Imana yabaremye ishyiraho iryo tandukaniro. Ndagira ngo twumve ibintu bavandimwe. Twumve ibi bintu. Iyo tuvuze ibi ngibi abagore benshi batekereza yuko hari uburyo turi kubatesha agaciro n'abagabo nabo bamwe kubera ubwibone n'ubunyabyaha bakumva yuko hari uburyo ngo agaciro kari kuzamuka. Ubu ngubu wasanga hari n'umuntu uteyane hano uri kumva yuko hari uburyo rwose amanota yiyongeye kuko ari umugabo cyangwa se n'umugore akaba yumva ko hari uburyo amanota yagabanutse kuko ari umugore reka mbabwire ngo mwembi muri gutekereza gutyo mwihane iyo ni imitima y'ibyaha ntabwo ari ibyo turimo reka mbabwire ibyo turimo ni ibi ngibi kamvuge ku gaciro k'umugore n'umugabo iyo dusomye mu gitabo cy'itangiriro mu by'ukuri hatubwira uko Imana yaremye umugabo n'umugore nimusoma mu gice cya mbere murongo wa 27 Bibiliya ivuga ngo Imana ivuga ngo tureme umuntu noneho ikavuga ngo afite ishusho y'Imana niko yamuremye umugabo n'umugore nuvuga ngo umugabo n'umugore bombi baremwe mu ishusho y'Imana they are created in image of God umugore n'umugabo bombi baremwe mu ishusho y'Imana muri kubyumva nuvango bombi n'abagaciro imbere y'Imana ntabwo ari umugabo wakwirata ngo yishyire hejuru avuga ati ngende uw'agaciro kuko ndemwe mu ishusho y'Imana abagore ntabwo bari mu ishusho y'Imana ibyo ntabwo ari byo birivuga biri avuga ngo bombi bari Imana yabaremye after his image God created man male and female umugore n'umugabo so icyo ni cyo cya mbere nashaka kubanza gushyiraho nk'urufatiro mbabwire yuko abagore agaciro kanyu kadashingiye mu kuba mwigize abagabo n'abagabo reka mbabwire ngo agaciro kanyu ntigashingiye kuba mwigize abagore ahubwo agaciro k'uwo uriwe ni uko uremwe mu buryo Imana yakuremye mu ishusho yayo kandi ntatandukaniro uri aho ngaho kuko umugore n'umugabo turi kubona bombi ko baremwe mu ishusho yayo nuvuga ngo muri ubwo buryo niba uvuga uburinganire ukaba uvuga muri ubwo buryo bw'uko baremwe mu ishusho y'Imana ko bombi bangana barangana nyine ko bose baremwe mu ishusho y'Imana ariko hari n'ubundi buryo wabishyira muri rusange ko bangana akaba atari byo ikindi tumaze kubona yuko umugore n'umugabo bose bari mu ishusho y'Imana ariko nanone inshingano zabo zikaba zitandukanye mu itorero ndetse no mu rugo mu itorero inshingano z'umugabo zitandukanye n'iz'umugore ndetse no mu rugo muri kubyumva icya mbere tubona yuko ibyanditswe byera bitubwira yuko ari inshingano z'umugabo kuyobora itorero hari inzandiko twita ko ari inzandiko za gishumba pastoral epistles harimo urwo Pawulo yandikiye Timoteyo rwa mbere rwa kabiri ndetse na Tito ababwira iby'inshingano z'abayobora itorero mu byo ababwira yuko abagabo ari bo bakwiye kuyobora kuko aravuga ngo ni umugabo w'umugore umwe muri kumva yuko mu nshingano zo kuyobora itorero hari ibyahawe umugabo hari ibyahawe igitsina gabo agomba kuba ngo ari umugabo w'umugore umwe nubwo nanone atari abagabo bose n'abagabo bose ntabwo bazikora ntabwo abagabo bose mu by'ukuri
bujuje ibisabwa mu kugira ngo bakore uwo murimo, ariko agomba ngo kuba ari umugabo. Nta rumu, nta mwanya ibyanditswe byera bitanga bigaragaza yuko byanashoboka ko yaba umugore. Oya, ntabwo, ntaho. Ahubwo ibyanditswe byera biravuga ngo agomba kuba ari umugabo w'umugore umwe. Ikindi, ibyanditswe byera biha umugabo inshingano zo kuyobora urugo rwe. Ubwo butware buhabwa umugabo mu itorero, gushumba itorero. Icya kabiri, ubwo butware buhabwa nanone umugabo kuyobora mu rugo rwe. Buri mugabo wese mu rugo rwe akwiye kumva yuko ahabwa ubwo butware bwo kuyobora urugo rwe, akaba ari umutwe w'umugore we. Twarabyize bavandimwe, twiga gutwikira ku mutwe, head covering, murabyibuka. Twarabyize ko ibyo bintu bifite umuzi mu iremwa, ko Imana yagennye yuko umugabo aba umutwe w'umugore we, kubw'izo mpamvu umugore ajye atwikira. So, muri kubyumva rero, kudatwikira twagiye tunabibona yuko hari ukuntu ari uburozi nanone bwafashe n'abizera mu buryo bwazanywe na feminisme. Nabyo twarabibonye, ariko si ibyo ndiho. Ariko ibyo ndi kuvuga ni uko umugabo wese ari umutwe w'umugore we, ari umutwe w'umugore nk'uko byanditswe byerekwa. Uyu mvango niwe ufite inshingano zo kuyobora umugore mu buryo bwo kumuyobora mu kuberaho umwami, ndetse no mu buryo bwo kumuprovidingira. Umugabo wese akwiye kuprovidingira urugo rwe. Ibyo ni biri mu nshingano z'umugabo. Hari bamwe bashobora kuza bafite ingingo bakavuga bati, none se tubona mu isezerano rya kera hari abagore b'abacamanza babayeho nka Debora, ibyo se wabivugaho iki? Ibyo se ni byaba bigaragaza yuko byanashoboka yuko umugore nawe yaba afite ubutware bwo kuba umushumba mu itorero cyangwa se no mu rugo, akaba yaba umutwe w'urugo, akaba nawe yahabwa ubwo butware? Ese ibyo ntibyashoboka? Hari uwaba afite icyo kibazo. Ariko ndagira ngo musomere mu byanditswe byera muri Yesaya ibice bitatu umurongo wa 12, mbabwire icyo ibyanditswe byera bivuga iyo Imana yaretse umugore kugira ngo ayobore, uko byabaga bimeze mu Bisirayeli. Kamba somere muri Yesaya ibice bitatu umurongo wa 12, mwumve. Yesaya ibice bitatu umurongo wa 12 avuga ngo, ubwoko bwanjye burarenganywa n'abana kandi burategekwa n'abagore, nyamara bwoko bwanjye abakuyobora barakuyobya bakarimbura inzira unyuramo. Muri kubona hano mwitegereje neza yuko iyo Imana iretse, iyo Imana yareka ubwoko bwayo ngo bube bwayoborwa n'abagore, nuko Imana yabaga iri kubucira urubanza. God was exercising judgment over them. Ubwo ni urubanza yabaga iri kubacira. Ni ivangu yabaga iri kubahana. Yabaga iri kubashyira nko mu gihano. Muri kubona yuko hano ari hano mu byanditswe byera biri kuvuga ngo abana n'abagore ngo barabayobora. Rero niba muri kuyoborwa n'abagore, bwoko bwanjye, mumenye yuko inzira yanyu iri kurimbuka. Rero nta mugore wahawe kuyobora itorero. Niba umugore ayoboye itorero ry'Imana, reka mbabwire yuko izo nshingano atarize, kuko atarize nyine mubyumve yuko atabasha kuzikora kuko zitamugenewe. Ndetse no mu rugo, urugo umugore yashatse kuyobora agakura umugabo we kuba umutwe, reka mbabwire ngo na urwo rugo narwo aho bari kuruganisha naho ngaho. Kubera iki? Kubera yuko icyo yakoze ni iki? Nuko yacuritse oda y'Imana, yacuritse uko Imana yabigenye. Rero n'umugabo nawe ushaka kuba kutaba umutwe mu rugo rwe, nawe abari kugomera umwami. Nimwitegereza mu byanditswe byera mugasoma neza, muzabona yuko nta mugore wabaye umutambyi, muzabona yuko ari nta mugore wabaye umwami uyobora ubwoko bw'Abisiraheli, muzabona yuko ari nta mugore wabaye umuhanuzi w'ubwoko. Nubwo hari abitwa abahanuzi ariko ntibabaye abahanuzi bahanurira ubwoko nk'uko tubibona ahubwo Imana yagurutsaga abagabo. Ikindi tubona mu isezerano rishya, Yesu mu ntumwa ze ahamagara, nta mugore yahamagayemo kuba intumwa.
Ikindi nimusoma mu byanditswe byera muzabona yuko nta kibwirizwa tubona cyanditswe cyatanzwe n'umugore runaka mu itorero ntacyo. Ikindi nimusoma ibyanditswe byera muzabona yuko nta gitabo na kimwe cyo muri Bibiliya cyanditswe n'umugore. Nubwo byitiriwe hari byitiriwe abagore Dani ntuza Esteri ndetse na Rusi ariko ntabwo ari byo ari bo babyanditse. Rero nimuza gutekereza neza muraza gusanga ibi ngibi ntabwo ari ibintu byahuriranye kugira ngo mu Bisirayeli habe nta mutambyi umugore mu ntumwa za Yesu habe nta mugore mu itorero Pawulo abe ategeka ko umugabo ari uriyobora mu rugo aba ari we w'umutwe. Ibyo ntabwo mu by'ukuri ari ibintu byahuriranye ku bw'amahirwe. Oye, ahubwo ni ibintu byagendaga nk'uko Imana yatanze iyo oda. Yabaga ari umurongo nk'uko Imana yawutanze. Imana rero yatanze inshingano zitandukanye hagati y'umugore n'umugabo. Bavandimwe, hari igitabo nabashishikariza kuzasoma cy'umugabo witwa John MacArthur cyitwa God's High Calling for Women. Iki ni igitabo kigaragaza rwose uburyo abagore mufite umuhamagaro wanyu wo gukora inshingano zanyu utandukanye n'uw'abagabo. Hari uwavuga ati noneho ubwo se ko abagore udukwiye ku nshingano natwe twumva twakora ubwo none dufite uwuhe mumaro. Hari abahita bumva yuko bataye agaciro bakavuga ati none dufite uwuhe mumaro, dufite uwuhe mumaro itorero. Ariko bavandimwe b'abagore ndagira ngo mwumve yuko mufite inshingano zikomeye imbere y'Imana. Hari inshingano Imana yabahaye zikomeye rwose. Hari inshingano Imana yabahaye zikomeye zo kwita ku bana banyu n'abagabo banyu. Uwo ni umurimo ukomeye cyane. Muzasoma imigani 31 mubone mwitegereze uburyo uriya mugore bavuga yita ku rugo, uburyo abyuka kare, uburyo yita kuwo mu rugo, uburyo abategurira uriya uburyo umugabo wamwishimira, uburyo ari umugore ushimwe. Rero kwita ku rugo iyo office reka mvuge ngo uyu mugore irakomeye cyane ku buryo umugore bayikoze neza aba yanejeje Imana rwose. Imana imwishimira. Uwo ni umurimo ukomeye abagore bahawe. Ngicyo kimwe mu bagore bahamagarirwa ni ugukora umurimo wo kwita ku bagabo babo n'abana babo, kandi ibyo ntibibatesha agaciro ahubwo bagakomeza bafite agaciro mu maso y'Imana kuko bahagaze mu nshingano zabo. Ikindi no mu nshingano ikomeye ibyo twita Great Commission, bafite umurimo ukomeye wo gufatanya n'abamisiyoneri cyangwa se n'abo itorero ryohereza. Itorero ryohereza umugabo uri qualified cyangwa se wujuje ibikwiriye nk'uko umukuru w'itorero aba byujuje. Rero abagore n'abafite inshingano zo gufatanya nawe nk'uko tubona ba Foibe bafatanyaga na Pawulo, nk'uko tubona Ewodia na Sintike twarabyize bafatanyaga na Pawulo, nk'uko tubona Priscilla ndetse n'umugabo we Akwila bafatanyaga na Pawulo, ndetse n'abandi bagore benshi bagiye bakora umurimo ukomeye wo kwamamaza iby'ubutumwa bwiza bafatanyije n'abagabo bahagaze mu nshingano zabo neza. Mu by'ukuri barahari abagore bafite umurimo ukomeye mu maso y'Imana. Rero nta mpamvu yo gusuzugura umugore. Yewe mugabo usuzugura umugore wihane, yewe mugore wisuzugura wihane, yewe mugore usuzugura inshingano zawe ugashaka gukora iz'umugabo wihane, yewe mugabo ushaka gukora inshingano z'umugore ngo kugira ngo uce bugufi nabyo, ibyo ntabwo ari byo. Ahubwo ufite izawe, umugore afite ize, buri wese iyo ahagaze muze akazikora neza ashimwa n'Imana kandi Imana igahabwa icyubahiro kuko byakozwe nk'uko yabitegetse atari nk'uko isi ishaka kubituzanamo. Rero isi irababwira ngo ibyo birasuzuguritse, ikabwira abagore ngo ibyo birasuzuguritse, ngo ibyo bibagira imbata z'abagabo babo. Rero ikababwira ati namwe mugomba kuba abagabo. Ariko ikibabaje kinatangaje nuko bababwira ngo ibyo ngibyo birasuzuguritse, ariko mu by'ukuri mutuzi mukoramo ugasanga ahubwo hari ukuntu mukora ibiri hanyuma y'ibyo mwagakoreye mu rugo, ugasanga ahubwo ni nabwo mwagiye no mububata buruta ubwo mutekereza mwaba murimo mu rugo, kandi mu by'ukuri atari ububata ibyo mu rugo ahubwo ari inshingano nk'uko Imana yazitanze. Rero dusoza bavandimwe, ndagira ngo dutekereze ibingibi. Buri wese yirebeho
isuzuma rebe ese nta hantu nagoretse uko Imana yagenye ibintu bigomba kumera, nkaba mbifata uko bitari bitewe n'imyumvire ya hano hanze. Rero bavandimwe, icyo nababwira nka application twafata, bagabo murekeraho kuba abagore, murekeraho kuba abagore, murekeraho no gushaka kuba abagore. Icya mbere, murekere kuba abagore ndetse munarekere no gushaka kuba abagore. Niba hari n'uwabyiyumvagamo amenye yuko ari ibyaha bye, akwiye kurwanya ndetse akanabyihana, agahora yibwira mu bitekerezo bye yuko ari umugabo, kandi agahora yibwira yuko afite inshingano ze Imana imugaragariza nk'umugabo akwiye kuzuza kubw'icyubahiro cyayo. Namwe bagore, niba washakaga kuba umugabo uyu munsi, ndakubwira yuko ugomba kurekeraho kwibwira yuko uri umugabo, ukamenya yuko uri umugore, kandi ibyo bitagutesha agaciro, kandi ukanamenya yuko ukwiye gukora inshingano zawe nk'umugore kubw'icyubahiro cy'Imana. Kubw'icyubahiro cy'Imana. Niba ubyiyumvamo rero yuko uri umugabo cyangwa ushaka kuba umugabo, rwose ugende urandure uwo muzi w'ikibi, ubwo burozi uburuke rwose, wumve yuko uri umugore, kandi kuzageza Kristo agarutse uri umugore. Ikindi, bagabo, dukore inshingano zacu nk'uko Imana iziduha. Namwe bagore, muhagarare mu nshingano zanyu nk'uko Imana yazibahaye. Bavandimwe, reka turuke uburozi bwose twariye bitewe n'isi tugezemo, ibyo igenda itwigisha. Reka ibi byose tubikure mu bitekerezo byacu, tubirandure, tugire gutekereza kuzima nk'uko Imana ishaka, kugira ngo tubashe kuyinezeza. Bagabo, buri wese ahagare mu nshingano ze, n'umugore buri wese ahagare mu nshingano ze kubw'icyubahiro cy'Imana, hatagize usuzugura undi, hatagize uhinyura ibyo undi Imana yamuhaye. Duhagarare bavandimwe, turwanire ukukuri, ndetse kugeza naho twapfira ukukuri, kuko hari itandukaniro hagati y'umugore n'umugabo. Muri kubyumva mu buryo Imana yabahaye inshingano zitandukanye, ndetse n'umugabo ikamuha gutwara umugore we, ntabwo yahaye umugore gutwara umugabo we. Ariko nanone tunumve yuko umugore n'umugabo ari bamwe mu buryo bw'uko batsindishirijwa imbere y'Imana, mu buryo bw'uko ari abana b'Imana, mu buryo bw'uko bahabwa inyungu z'iby'agakiza nk'uko abagabo bazihabwa. Iryo tandukaniro rikaba ridahari muri ubwo buryo, ariko nanone rikaba rihari mu buryo bw'uko Imana yaduhaye inshingano zitandukanye, ndetse ikanaha umugabo gutwara akaba umutware, ndetse n'umugore ikamuha kuganduka. Buri wese ahagare mu nshingano ze kubw'icyubahiro cy'Imana. Turwanye isi, turwanye ubuyobe, turwanye ibintu byose bya feminisme n'ibintu byose isi ishaka kudushyira imbere byo kutuyobya. Kadusenge. Mana, tugushimiye yuko wabanye natwe muri mugoroba, tugushimiye yuko watwigishije byinshi ku bijyanye n'umugabo n'umugore. Mwami, turinginze kugira ngo uturengere, Mwami, turengere ibyo twagiye twakira mu mashuri, ibyo twagiye twakira mu kazi, ibyo twagiye twakira aho dutuye, ibyo twagiye twakira Mwami Imana mu byo twigishirizwa ku mbuga nkoranyambaga, bigenda bigaragaza yuko nta mugore nta mugabo mu buryo bw'uko bose ngo ari bamwe mu nshingano Mwami Imana, ko umugore ngo yaba umugabo agategeka urugo, akamutware urugo, cyangwa se akaba n'umukuru w'itorero uriyobora. Mwami, turingize kugira ngo ibyo byose uduhe kubirandura muri twebwe. Mwami, turingize kugira ngo uduhe kumva itandukaniro hagati yacu mu nshingano, ndetse uduhe kumva naho tuba bamwe Mwami Imana muri Kristo. Turingize kugira ngo ugirire neza abagore, abagore Mwami Imana uhe guhagarara mu nshingano zabo. Mwami, abagore bisuzuguraga cyangwa basuzuraga inshingano zabo, Mwami ubahe kubereka uko ari z'agaciro kuko ari wazitanze. Mwami Imana, babe abagandukira abagabo babo, bigana abagore bera ba Sara ngo yubaga Aburahamu akamwita umutware. Mwami, reka abagore bo muri iki gihe Mwami dusohoyemo babizera, ubarengere Mwami, ubarengere muri isi y'umwijima barimo, babe abagore bakubaha Mwami, babe abagore badafite ubugare, babe abagore badafite Mwami Imana imyumvire
n'iyo tubona hano hanze mwami, reka abagabo nabo ubarengere mwami Imana, abagabo bigize abagore bahuntu bwawe mwami, ubarengere mwami ubagarure mwami Imana, ubahe kwihana, turingize ku bw'ubuntu bwawe kugira ngo abagabo bahe guhagarara mu nshingano zabo, abagabo bahe gutegeka ingo zabo mu buryo bukwiriye, abagabo mwami mu itorero bahe gukora inshingano zabo mu buryo bukwiriye, turingize kugira ngo buri umwe wese mwami uko wamuhaye inshingano ze mwe kuzihagarara mu mwami, turingize kugira ngo intambara ziba hagati y'abagabo n'abagore zishingiye mwami Imana ku nshingano uzirandure mu bizera mwami, ahubwo buri umwe wese mwe kunyurwa n'inshingano wamuhaye ku bw'icyubahiro cya mwami. Ni mu izina ry'Umwami Yesu Kristo bisabye, amen.